Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikirana amakuru ndetse n'inkuru za Afrifame TV, reka twizere ko muri hose mumeze neza. Umugabo w'imyaka 35 akurikiranyweho gusambanya abakobwa n'abagore ababeshya ngo arabaha akazi. Mukomeze mudushyigikire mukanda like na subscribe, Imana ibahe umugisha. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB rurimo kwereka itangazamakuru umugabo w'imyaka 35 ukekwaho gushuka abakobwa n'abagore akabahamagara kuri telefone ngo baze abahe akazi, yahura nabo akabasambanya akabiba n'ibyo bari bafite. Uyu mugabo wakoreshaga amayeri akomeye, yahamagaraga umukobwa cyangwa umugore kuri telefone akamwizeza ko azamuha akazi, bagahurira muri rogi, yamara kumusambanya agahita amwiba agatoroka. RIB yamaze kumuta muri yombi amaze gushuka abantu batanu barimo babiri yari amaze gusambanya. Akurikiranyweho ibyaha birimo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato ukamwanduza indwara zikira no kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Ntabwo byoroshye, amayeri aba ari menshi, ni ukujya twitwararika cyangwa se tukaba maso. Ntabwo byoroshye muri iyi minsi, ni ukuba maso ukaba wabasha gutandukanya umuntu ubona uri kukubwira ibintu by'ukuri cyangwa se uri kukubeshya. Murakoze, mukomeze kudushyigikira mukanda like na subscribe ku batarabikora, Imana ibahe umugisha.